amenyo asekera inka cyangwa isungura cyangwa urukwavu niyo abirya. Ibyo twibwira ko tutashobora burya biterwa n'ibyo tuba twarishyizemo gusa mu ntekerezo. Tekereza kabiri mbere y'uko uvuga, kubera ko amagambo yawe azatera urubuto rwo gutsinda no gutsindwa mu bwonko bw'uwo ubwira. Ntugatume ubwonko bwawe buhora butekereza ibyo utifuza mu buzima bwawe, ahubwo bujye buhora butekereza icyo wifuza mu buzima bwawe. Niba waravuze ibyo wifuza kugeraho igihe kirekire, uracyafite umwanya wo guceceka ntuvuge, ahubwo ugatangira kubivugisha ibikorwa. Nzaba mbikora ni umuco mubi wo gushyira ibyo wagakoze uyu munsi ukabyimura ejo. Ntukabwire isi ibyo wakora, yereka ahubwo ibyo wakoze. Ibitse mu ntekerezo zawe ni byo bihindukira bikaba ubuzima bwawe. Tegeka kujya uhora utekereza icyo uri bukurikizeho. Ujye uzirikana ko nta na kimwe cyakugeza ku ntsinzi yawe uretse wowe ubwawe. Reka ibyo nkubwira wenda ukomeze ubigokore, wongure n'akandi kantu ngo ntuzigire wibeshya ku bantu ko bagukunze, kuko inseko zose zitwa inseko kandi amenya asekera inka burya ni nayo ayirya. Ariko ubanza kwisara ibibazo byinshi kabisa, ibaze ko tubisaranganya ariko ntibishire. Ntuzanyumva n'abandi ngo mfate uko ntari, ahubwo uzaharanire kumenya uwo ndiwe. Niba ufite akazi ukora, niyo kaba kakwinjiriza igiceri cy'ijana, kora cyane kugeza uguye agacuho, kuko uburibwe bw'ubukene buryana kurusha umunaniro w'akazi. Wenda uzambona binkomereye, ariko ntabwo uzigira umbona namanitse amaboko. Ku musore udafite ubwanwa yari koga mu maso ameze nk'uri koza umwembe. Ariko mana yawe, utuntu tuba turahangaye ngo niba nta cyiza cyanjye wigeze ubona kuva twamenyana mvira mu buzima. Ntabwo ari ukwihindura ariko. Umbabarire kuba umbabaza simbabare, ni ukuri ndi bizi kuko nta sinabona umwanya wo kubabara. Ariko hari umuntu wavuze ngo igihe n'amafaranga, umuntu wavuze ngo igihe n'amafaranga ariyo ngo mugurishe ibyumweru bibiri. Kandi kantu burya ngo iyo wimye umwanya uwo mukundana, abandi barawumuha. Kuzabaza Adamu yasize Eva iminota ibiri, inzoka imujyana kuri ranch. Akora mwarimuzi ko dukura mu mutwe kubw'ibibazo ducamo, ntabwo dukura mu mutwe kubera imyaka tumaze abantu. Akandi kanono ko karashekeje nk'abantu ngo umurenda wihibaza ngo kuki Yosefu umugabo wa Mariya nta kintu na kimwe yigeze avuga muri Bibiliya, wowe ngo wagushyingira umugore w'isugi kandi atwite ntiwahita ubikirage. Banaka no kwisekera gusa ntabwo ariko byari bimeze nyine. Ibyanditswe muri Bibiliya nyine biterwa ari impamvu n'ababyanditse, ntabwo abantu bose babanye na Yezu bose muri Bibiliya bagiye bavuga. Ndabyo nabikira muri asavuga ahantu hangahe, ntabwo ari henshi ngayo nguko. Bakunzi bacu, bakunzi na TV Rwanda Online, mbyutse mbatamo utuntu tw'ubwenge cyangwa rimwe na rimwe mujye munisekera. Rega nta mpamvu yo guhora abantu dufite akantu k'umujinya. Mumeze mute se? Ayiwana uriya Hamasi cyangwa se Hamasi agatire ko ngo ni umutwe witera ubwoba abantu bote muri kari agace kazagaza, barazira iki koko? Abanyayisiraheli
ubwo ni ubutaka bw'isezerano. Ariko se igihe mwabusezeranyirijwe ubu ni bwo mwibutsa kujya kongera kuburwanira koko? Na kera hose nyine mwaraterwaga mukagira gute, ariko abanyapalestina mbibutse ko ari abavandimwe banyu bana, ubwo butaka mwubusaranganyije hari icyo bitwaye? Ariko ikibazo nta ndwaye namwe raga, ikibazo nabo bita ngo nabaye ni ibihangange byo ku isi urimo bivoshya bibashyigikira, bamwe bagafata uruhare rumwe abandi bagafata urundi. Ariko mu by'ukuri habayeho akantu ko kumvikanwa bati abanyapalestina nabo ni abantu akabatura aha, natwe weho dutura abantu reka dutura aha ngaha. Mbese byagenda bite? Mbese umwe ariye mu rundi amwishe ngo bibyare iki? Nta na kimwe kabaye gatoya tukagasangira aricyo biba bitwaye. Aha babifuza amahoro y'Imana, amahoro mu mutima, amahoro muri rusange. Ariko ewana aba gatonya ngamunya nta na gatonya ngape ko ibonye imibundano iri ku isi usanga ni ibibazo ya muri Congo. M23 ni imitwe yindi muri Congo ndetse n'ingabo za Congo yabera aho ngaho. Abakerarugendo murakigera muri handi muntu muri Uganda ngo ibyihebe bikaba byamwishe. Simvuze iyo ruguru hose yari amakudeta ryaca ibintu n'ahandi, ngira ngo ikirene yo yarocira rumira ko siyo yarumiza, ahubwo nuko amahanga yayirengeje ingohi. Ariko naho ngira ngo ntabwo Putin yoroye nubwo aracyayikubitagura, ariko ibintu tukabirenzaho. Mwumvise biyaga by'ejo bundi byahitanye abantu bangahera iyo hejuru iyo ngiyo, aya mahoro turashyira tuyabone cyangwa ni bya bindi? Murokore bya bucanga ati ni iminsi ya nyuma, kandi iminsi ya nyuma n'ubundi na Yezu amaze kugenda ba Petero bari bazi ko ari iminsi ya nyuma, agaruka n'ubundi bakira bakaza akabatwara, byose bira iminsi ya nyuma. Ubona intambara ngo ni iminsi ya nyuma, intambara ntage zitabayeho na mbere ya Yezu zabagaho rega. Ariko birakabije, birakabije nuko wenda ari byo turimo ubu ngubu, ubona n'abandi nabona uko babona ko bikabije. Ariko imibunda ni hirya no hino rwose, dusabirane dusabirane pe. Ushobora kubona abanyapalestina bakubitwa kugira ngo nawe ejo ntiwakubitwa, nabo ni abantu nabo bava amaraso kimwe n'abandi. Ibyo bibombe barimo kubagenda babasukaho n'ahandi babisuka none bababara pe. Dusabe dusabe, ariko tunasaba Imana, ariko natwe tugira icyo dukora. Banyabubasha mwafashije rwose ibintu by'imidugararo ku mufite ibyo mwashaka kubihagarika. Pacific koma rwose, amahoro akaboneka, bitwaye iki? Yewe ibyo mba nifuza, ariko sinzi wenda ko nzayibona. Ariko isi kuya amahoro kabisa, isi izagira imihikano, igira inzara, igira iki, ishyiraho n'imbunda n'ibiki byose. Aya karamema, aya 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 ndakwisaba kuri subscribe, like ndetse na share ku TV Rwanda online. Turakunda cyane kandi cyane. Ushaka kwamamaza ni 0782 6193 0782 6193 Nizeyimana Evode Nzevo ubakunda cyane. Ku TV Rwanda online uburyo kureba neza usasanga dufite amafilimi wireba utwako kaya tugezweho. Jyamo n'inyuma urebe filime zirimo harimo n'amakomedi. Urebye yitwa Must Watching ukareba Mr. Biggins ukareba Isi Series ukareba ni nyinshi cyane ziriho. Dufite amakomedi, dufite ibiganiro byo kwigisha, dufiteho ibanga ry'ubuzima, aho ushobora kubona mbese watera imbere ute wabantu n'abandi. Ni byinshi cyane dufite ku TV Rwanda online. Icyo dusobanukuye kudufasha ukabimenyekanisha no ku nshuti zawe, ariko tujya gukora subscribe ndetse n'izo nshuti zawe ukazishishikariza kuyikora, ukatugira n'inama muri comment, ntacyo bitwaye, nabyo biratwubaka. Iyo telefone kandi nkubwiye ko ari no muri mobile money, nawe urabyumva ukanza akanyenyeri byaba bom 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 bom. Chao chao, tunawapenda tro, tunawapenda sana kandi sana. Tuwakunda
no kuri turabakunda. Ibyo twaba byose ni mutuba tubikorera ibihe byiza cyane.